kuko urumva harimo abagore n'abakobwa n'urubyiruko nabo babana n'ubumuga bakora mu byiciro binyuranye mu mishinga inyuranye. Ayo mahirwe rero anyuraho, hari amakuru menshi ahanyura. U Rwanda rwose ubona ko rufite amahirwe menshi. Ndavuga abantu bakiri urubyiruko muri iki gihugu bafite kuzagera kure harenze rwose. Iyo urebye nk'ubu buryo bw'ikoranabuhanga bwateye imbere mu Rwanda, ubona ko bwafasha abantu gukora ubucuruzi mu buryo buhanitse. Njya nganira n'abantu tungana twebwe, urabona abantu mu cyiciro cyacu gukoresha imbuga nkoranyambaga ntabwo bihita bibanguka nko ku rubyiruko. Ziriya mbuga nkoranyambaga mu bijyanye no gucuruza ziracuruza mu buryo burenze, kuko urubyiruko ari narwo rwinshi rugize umubare munini w'Abanyarwanda rukoresha ziriya mbuga nkoranyambaga. Abo rero ni nabo baguzi b'ibintu binyuranye. Ni ukuvuga ngo urebye umuntu upanga ubucuruzi, iyo wapangiye icyo cyiciro cy'abo bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga, uba ufite amahirwe menshi yo kubageraho no kuba baba abaguzi bawe no kuba baba abafatanyabikorwa mu buryo bunyuranye. Urebye rero no muri iki gihe nk'uko Rutiyomba yabivugaga, yavuga ati turi no muri gahunda yo kwamamaza umukandida uzayobora igihugu n'abadepite, naho harimo amahirwe. Kuko iyo urebye ukuntu abaturage bitabira kiriya gikorwa, iyo urebye imyambarire yabo ukareba intumbero baba bafite, uhita ubona ko hari imbaraga zizabaduka zigakoreshwa igihe hazaba hatangiye ikindi cyiciro tugiye kwiciramo cya cy'imiyoborere. Buriya abareba kure nyine baba batangiye gucakira ariya mahirwe. Kera nigeze kuba ndi umuntu uhugura mu kwihangira imirimo, hari ikintu twitaga gucakira amahirwe. Bivuga ko amahirwe ntabwo uyafata buke buke, uracakira kugira ngo unayafate neza uyakomeze, kuko iyo utayacakiye abandi bayacakira. ashobora kwinyarusha akagucika, Yego. n'abakurusha imbaraga bashobora kuyakurura bakayagutwara. Niyo mpamvu ucakira ugafata ugakomeza. Iki gihugu rero rwose gifite amahirwe ku ngeri zose, nubwo bavamo n'abakuze wenda amahirwe yabo ntabwo yangana nk'ay'urubyiruko, kubera ko n'imbaraga z'umubiri ziba zigabanuka, ariko nabo baracyafite umwanya wo kuba bakora ibijyanye n'intege zabo. Hanyuma dasa umuntu yakwibaza ngo ni iki? Ni ukubera iki nyine ayo mahirwe abantu benshi batacakira agacakirwa n'abantu bake? Kuko tujye tuvuga ngo hari imiryango ikennye muri bwa bushobozi buke. Ese ayo mahirwe ni areba ku bantu bafite amikoro menshi gusa, ba bandi bafite amikoro make bo nta mahirwe yabo ahari bashobora gucakira kandi akabavana kuri rwa rwego rw'hasi kazabageza no ku rwego rwo hejuru? Yego, murakoze kubw'icyo kibazo. Ubona ko iyo urebye n'u Rwanda uko rugenda rutera imbere, ubona ko ahantu hose muri buri cyiciro hari uburyo buri wese yatera intambwe akava mu cyiciro kimwe akajya mu kindi, cyangwa niyo yaba ari muri icyo cyiciro akaba yagira imibereho myiza kuruta iyo yari asanganywe. Ureba nko mu cyaro hari gahunda zihari z'ibimina, njye nyamvugana n'abantu mu muryango baba barasigaye batuye mu cyaro, Yego. umuntu akakubwira ati ntuzampamagare kuri iyi saha ku cyumweru, tuzaba twagiye mu ntambwe, tuzaba twagiye mu kimina, hari inama tuzagira yo kugira ngo hari ikintu bavuga bita kurasa ku ntego. Ati tuzaba twarashe ku ntego, Ubwo nzaba kurasa nagiye. ku ntego no kugira ute? Ni ukuvuga ngo uko wapanze kuzigama, uko mwabyiyemeje mu kimina cyanyu, muba mwageze aho muri bugabane, Yego. kandi abantu baragiye bubahiriza gahunda, nyine ntawe uraba atazubahiriza. Ariko icyo gihe cyo kurasa ku ntego, umuntu aba yaravuze ati nzagura igitenge, nzagura ingurube, nzagura ikintu Ihene. runaka. Icyo gihe rero cyo kurasa ku ntego, nyine buri wese aba ari tayari yo kureba ko icyo yapanze kugera aho yakigezeho. Buri wese aba amarana nyine avuga ati intego niyemeje njye kureba ko nayigezeho. Hari gahunda buriya ziba ziri mu midugudu zo gupanga gahunda umwaka utangira.
hari impapuro tujya tukuzuza tukazereza mudugudu z'ikintu uzageraho. Kiriya kintu rero kuri buri rugo iyo mwiyemeje icyo muzageraho, iyo twahuriye hamwe mu mudugudu turi kubiganiraho, ubona ko mu Rwanda hari amahirwe menshi cyane. Ukabona umuntu yabuze ati kugurira smartphone madamu, kugura matora ya dubure, twari dufite matora ya simple, ati gushyira amakaro mu nzu, ubona ko abantu bagiye bapanga ibyo bazageraho bakurikije aho bari bageze, kandi buri byose mu midugudu impapuro murazizana bakazikusanya, hanyuma noneho hakazaba ibyo birazamuka bikajya no mu tugari bikazagenda ubwo bikagera hejuru muri planification y'igihugu. Urumva rero iyo mufite uko mwateganyije muziteza imbere mu muryango, mugenda nyine mufite umurongo mugenderaho. Hari imidugudu imwe ishobora kubita bishyiramo imbaraga, ariko nabonye bifite umumaro, ni amahirwe rwose akomeye kujya ahantu ntawe ugeraho atazi. Ariko urebye inyigisho zitambuka mu gihugu uko bashishikariza abantu kugira icyerekezo, kudatakaza umwanya, kugira umurongo umuntu agenderaho. Iyo ufite umurongo ugenderaho nyine ugeraho ugiye. Ayo ni amahirwe mbona akomeye muri iki gihugu, kuko abantu bose bakangutse ko umuntu agenda afite icyo ashaka kuzageraho, kandi nyine akabiharanira uburyo buba buhari. Amafaranga iyo urebye utagiye mu kimina ushobora kujya muri banki, hari n'abajya muri microfinance, bona ko na microfinance zo mu Rwanda ahubwo zose zigiye kuba banki zikora neza rwose mu buryo nta muntu wabura amafaranga yo gukoresha. Ntabwo wayabura ufite icyo gukora, uko byagenda kose urubyiruko n'abagore hari ibigega by'ingwate bihari bibafasha, kwa kundi wagiye nta ngwate bakareba umushinga nimba ari mwiza, ubona ko umukozi wo kuri banki akubwira ati umushinga ni mwiza tugiye kugushyira kuri iki kigega, tugiye se kugushyira kuri BDF, hari n'ibindi bigega buriya biba biri mu mabanki, abakozi bo muri banki bakubwira bati banki runaka dufitemo iki kigega tugushyiraho bitewe n'uyu mushinga mwiza ufite. Mu Rwanda hari amahirwe utavuga ngo uyarangize, icya mbere gusa nk'uko twese twabihurijeho ni amakuru, kandi amakuru nyine bisaba ko umuntu yashakisha.